ubu iki kibazo kigiye kuba ingenzi cyane yesu ni uwishushanyije cyangwa ni Mesiya. ni ikibazo cy'ingenzi cyane kuko hari ibyo yesu yashyize ahagaragara bitangaje Yaravuze nk'urugero ngo ni ingenzi ra ukuri ni n'ubugingo ni bande basanga imana ntawe ujya kwa data ntamujyanye uko niko yivugiye ariko uyu munsi yesu ari gushyirwa ku ruhande kandi n'abanyabugukuri nibyo bita umurimo mushya w'ivugururwa ugusakazwa kwa bibiliya no gukura imitima kuri mesiya wa bibiliya yesu akwiye niba dushaka kugira ubumwe bw'amadini kuba umwe ku rugero rw'abandi bose ese si byo ntabwo yaba ari hejuru y'undi wari wese azashyirwa hasi ku rugero rw'abandi bose ariko niba yesu kirisito ari Mesiya w'imana kandi akaba ari imana ubwo tuzaba mu kaga reka turiho icyo bibiri ivuga kuko sinifuza kubashishikariza yesu uwishushanyije cyangwa ni Mesiya yesu aravuga muri yohana gatandatu mirongo itatu n'umunani ngo kuko ntavangwe mu ijoro ibyo si buri wese abivuga isi si byo icyo si ikintu kimenyerewe byose sinabivuga wenda ibi ni ukwibona cyangwa ni ukuri mu gitabo cyitwa evidensi dayi demanti evodike cyanditswe na Josh mcdonald kiravuga ngo bamwe mu banyamakenga bagaragaje ko ubuhanuzi ubuhanuzi bwa yesu n'ubuhanuzi bwa Mesiya ku bw'amahirwe cyangwa ko byahuriranye bukuzuzwa na yesu ushingiye ku ciro n'abanyabwenge bavuga ko amahirwe yo gutoranya umuntu umwe aba hari uko wujujwe gutoranya ubuhanuzi umunani harimo n'ubwo bwo kubambwa n'ihirwe rimwe ku mahirwe icumi yikubye inshuro cumi na zirindwi kandi hano turi kureba ku buhanuzi umunani byagenda bita turebye ubuhanozi mirongo ine n'umunani ayo mahirwe by'ukuri yaba ubusa kuko ni icumi ryikubye inshuro ijana na mirongo itanu na karindwi kandi mwibuke ko umubare ushobora ushoboka ubaho mu isanzure ni icumi ryikubye inshuro cumi n'umunani ni miliyari nyinshi za miliyari z'isanzure zitabarika none se bimeze bite mu buhandoozi mirongo itandatu na rimwe kandi nizera ko hari ubuhanuzi bwinshi kandi buri bwose bwujujwe na Yesu kirisito ku bari makumyabiri na kane cumi na karindwi aravuga ngo inyenyeri izakomoka mu bwoko bwa yakobo azabanzirizwa n'umuvugabutumwa ndaza kunyura muri bimwe muri ibyo gusa ntabwo ndi bubitindemo ndaza kuvuga ku bubonzi bwihariye umugoroba turaza kunyura mu ncamake mu bubanzi bwa kera yasaya mirongo ine gatatu nimwumvijwe ijwi urangura mu butayu nimutunganyirize uwiteka inzira mu butayu mugorore imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa ibi rigaragaza ko azabanzirizwa mesia n'umuvuduko utumwa icyo gihe yohana umubatiza yigisha mu butayu bw'iyudaya ati mwihane kuko ubwami bwo mu hejuru buri hafi matayo gatatu rimwe gatatu yabwirizaga ubutumwa agaragaza mesiyah kandi muri yohana umunani mirongo itatu na gatandatu n'uko umwana ntabaturamuze hamwe watuye by'ukuri ubu ni ubuharizi bw'ingenzi cyane dushingiye kuri iri somo rya esu kubaturwa bituruka muri kirisito nta wundi biturukamo kuko yavuze ngo kuko ari ntawujya kwa data ntamujyanye Abayuda baramusubije bati turi urubyaro rwa burahamu ntitwigeze tuba mu bubata bw'umuntu uwo ari we wese none igihe uvugiye iki ngo tuzabaturwa yavugaga ngo kubaturwa mu byaha ubwami bwange si ubw'isi yohana cumi n'umunani mirongo itatu na gatandatu uko ni ugutangazwa ukuvuga kw'igitangaza dore umwari azasama inda azabyara umuhungu uzamwite immanuel imana iri kumwe natwe si undi uwo ari we wese ni imana iri kumwe natwe ariko baravuga ngo ntiyiswe immanuel yiswe yesu cya kera izina ryabaga rishushanya ikindi kintu ryabaga rifite icyo risobanura ntiryabaga ari izina gusa ahubwo ryabaga rifite igisobanuro immanuel risobanura imana iri kumwe natwe yesuwa risobanurwa mu kigero cy'inka yesu bisobanura yave umukiza imana umukiza kandi yesu ubwe yivugiye ko ari imana ku bw'ibyo nta wungana nawe mu myizere yariyo yose ibyo biri muri iyo karindwi cumi na kane maze mureke aramubwira ngo uzasama inda uzabyara umuhungu uzamwite yesu bisobanurwa kimwe na emanuel yave umukiza ari hano mu yandi magambo imana kumwe natwe rukarimwe makumyabiri n'umunani mirongo itatu na rimwe isizero rya kera riravuga ngo beterehemu beterehemu ni muri wowe nimo hazava umwami wa israel muri mika gatanu umurongo wa kabiri kandi by'umwihariko beterehemu bete efurata bisobanura umugati w'ubugingo umutsima w'ubugingo wagombaga kumanuka maze ukavukira muri beterehemu kandi ibyo turabizi neza byarasohoye ese yavukiye muri beterehemu ya yudaya mu gihe cya herode kandi yahawe izina rya yashuwa yave umukiza ese yaravuze ngo Uwiteka ko amavuta ngo mbwiriza baguhe neza ubutumwa bwiza ariko iri ni ubuhanuzi bw'imisano rya kera kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingura abari mu nzu y'imbohe isaha mirongo itandatu na rimwe rimwe kabiri ubwo ni ubuhanuzi bwasohoye rukankane cumi n'umunani n'umunani na cumi n'icyenda haratubwira neza ko ibyo ari byo yesu yihamirije we ubwe hagaragaye ko mesia yagombaga gukora mu buryo bw'ibitangaza maze amaso y'impumyi agahomoka n'amatwi ipfamatwa akumva n'inkomere zigakizwa n'indimi z'ibirage zikaririmba isezerano rishya mata aratubwiye arabitubwira rukanawe arabitubwira ngo yakizaga uburyo bwose bw'indwara yantumye no gushyiraho itegeko abisiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa saa mirongo itandatu na mirongo itandatu muri zaburi dusoma ko Mesiya yagombaga kubumbura akanwa ke agaca imigani nzabumbura akanwa kanyenyesha imigani ibintu byose yaserevuye mu migani biribwa ibivugukuri kose kandi ibyo tubisanga no muri zekariya umwami wawe aje aho uri niwe mukiranutse kandi agakiza akizihisha bugufi agendera ku ndogobe ibi byose byari byarahaniwe mu isuzano rya kera inshuti yanjye nizeye nkasanganira na umutsima ni we ungambaniye ibyo byarasohoye ibyo tubisoma no muri matayo aho yuda isikarioti yakoze ibisa bityo ese bite n'iri somo ryo muri Zekariya igice cya cumi na rimwe mirongo cumi na kabiri na makumyabiri na gatatu ni uko bangerera ibice by'ifeza mirongo itatu n'ikiguzi cyishyuwe kuri ubwo bugambanyi cyari cyaravuzwe mu isazano rya kera maze nuko nenda bya bice by'ifeza mirongo itatu ndabijyana mbijugunyire umutambyi mu nzu y'uwiteka kandi neza neza nuko byagenze babiguze inzu y'umubumbyi kuko batagombaga kwakira amafaranga kuko ari amafaranga y'urupfu iyo utagiye ku mutambyi mukuru maze aramubwira ati niki muri bumpe maze nkamubaha maze uba mubi bice by'ifeza mirongo itatu maze abijugunyira ibyo bice by'ifeza mu rusengero nuko ariyahora niki babikoresheje babiguze inzu y'umubumbyi buri jambo rito ryose abakubita n'abategeye umugongo n'imisaya nyitegera bapfura uruziga imibabare isi yanyuzemo biratangaje kandi mu maso hanjye sinahahishe gukorwa n'isoni no gucirwa amacandwe baciriye amacandwe mu maso barankubise baramukubise ari mu gitondo bamukubita ku manywa y'ihangu bamukubita ari na nijoro bamujyanye kwa herode no kwa pirato bamugenzije bari cyo inshuro zirindwi jya kubiswe inshuro zirindwi biboneka muri yesaya nuko bamuciye amata n'amato yo maso bamukubita ibipfunsi abandi bamukubita inshyi bibiriya ivuga ko bamukubise mu mutwe cyane cyane kandi azagwa niko bibiriya ivuga baranyanze nta mpamvu yohana yararenganye ariko yicaye bugufi ntiyabumbura akanwa ke amera nk'umwana w'intama bajyana kubaga ibyo byose ni bibiri mu isazano rya kera isano rya kera ni umuhamya wa Yesu kirisito abatambye bakuru n'abakuru baramurega ariko ntiyagire icyo yireguza na hato neza nk'umwana w'intama ujya kubagwa amata makumyabiri na kane cumi na kabiri maze bazunguza imitwe yabo bazunguza imitwe yabo muri makumyabiri na karindwi ni ko n'uburyo azapfa muri zizaburi makumyabiri na kabiri cumi na gatandatu bantu bo ibiganza n'ibirenge baramwishe yabambwe n'abagome muri saa mirongo itanu na gatatu cumi na kabiri ese mpamvu uzi ko hari amatsinda y'abakirisite b'abaporotesitati mu isi bahakana ubuhanuzi neza yewe no guhakana ubuhanuzi bugaragaza kirisito n'aho isezano rishya ribigaragariza kuri yesu kirisito birababaje ko amadini ya protesitante abikora bamuhaye ibyo kunywa bishaririye za buri makumyabiri mirongo itandatu n'icyenda makumyabiri na rimwe na mata ya makumyabiri na karindwi itatu kane bambanwa n'ibisambo muri madiko cumi na gatanu abo bose bancumise bazambona n'uburyo zabambwa yasutse ubugingo bwe akageza ku gupfa akabaranwa n'abagome muri esi ya mirongo itanu na gatatu cumi na kabiri n'ubuhanozi bwiza cyane bwo mu isezerano rya kera bwerekeye yesu ruca makumyabiri na gatatu mirongo itatu na kane data ububabare kuko batazi ibyo bakora buri kantu gato kose kavuga kuri Mesiya kari karahaniwe kandi byose byarasohoye muri yesu kirisito bagabana imyenda yanjye bafindira umwambaro wanjye sezano rya kera nanone muri za buri makumyabiri na kane cumi n'umunani twareba byinshi byinshi murabizi ko bigabanyije imyenda ye bafindira ikanzu y'umweru ye kuki kuko itari ifite uruteranyirizo kandi hari icyo byari bisobanuye ugukenerwa kwa kirisitu nta ruteranyirizo gufite kuruzuye kurera cyane ariko bo barakwigabanyije icyo ni icyigisho gikomeye cyane aho yohani igicu cya cumi n'icyenda abantu baravuga ngo ku cyo yavuze ngo mana yanjye mana yanjye ni cye gikundekesheje kuko byari byarahaniwe muri za buri makumyabiri na kabiri mirongo wa mbere yapfuye urupfu yaratandukanye nawe nanjye banobeye ibiganza n'ibirenge za buri makumyabiri na kabiri cumi na gatandatu buri kintu cyose amagambo yose yari yarahaniwe muri za mirongo itatu nimwe mirongo itanu amagambo ya nyuma yagombaga kuvuga mu biganza byawe ntokize umwuka wanjye data muri wowe ntokize umwuka wanjye buri kintu cyose kiri mu isazano rya kera arinda amagufwa ye yose na rimwe rivunika za buri mirongo itatu na kane makumyabiri ayo ni amagambo y'icyitegererezo cy'umwana w'intama intama ya pasca yagombaga kuribwa ariko nta magufwa yagombaga kuvunwa kuki kuko amagufwa ya Mesiya atagombaga kuvunwa yari imyitozo bari bafite ubwoba maze bariruka kandi ntibashakaga kuyavuna ku munsi w'isabato kuko bubahirizaga amategeko yanditswe muri taro yabo maze babaha amabwiriza yo kubavuna amaguru uko ni ku isezerano dushya ritubwira ariko bageze kuri yesu basanga yasinzira ntibavuna amagufwa ye ntubantuze ubwazo babiboneka muri hano cumi n'icyenda mirongo itatu na kabiri mirongo itatu na gatatu bavunye abari bamuri iruhande naho yavukiye hari yarahannuwe n'ukuntu yari kuvuka hari yarahannuwe no kugambanirwa kure na koko hari kwarahanuwe n'uburyo agomba gupfa byari yarahanuwe twabirebyeho nubwo tutari butindemo uko byakurikiranye bigaragara ko ari uko byagenze aya ni amagambo meza christian yababajwe nk'uko twari tubikwiye kugira ngo tuzababazwe nk'uko abishaka yababarijwe ibicumuro byacu aho nta ruhare yari afitemo kugira ngo twezwe no gukiranuka kwe uko tudafitemo uruhare yapfuye urupfu rwarurwacu kugira ngo tubone ubugingo bwarubwe imibabaro ye niyo adukirisha aya ni amagambo meza cyane kuko imana yakunze abari munsi cyane byatumye itanga umwana we ukinege kugira ngo umwizere wese atarimbuka aho ubwa bw'ubugingo buhoraho ya sa mirongo itanu na gatatu naho haravuga ngo bategetse ko abambanwa n'abanyabyaha uratangaje cyane yari kumwe n'umutunzi mu rupfu rwe ni ukuvuga ko yapfanye n'abanyabyaha kandi umukira muhimva kandi ku mpamya makumyabiri na karindwi mirongo itanu na karindwi na mirongo itandatu haragaragaza n'iz'iryo somo uburyo bwo gupfa kwe n'uburyo yahambwe buri kintu biri mu isezerano rya kera bamwe mu batizera baravuga ngo byashoboka ko atabayeho mateka wenda banditse rishya banditse ibyo byose kugira ngo bagaragaze ko yesu yasohoje ubwo buhanuzi nizere ko abajya n’abafarisayo batigeze basobanukirwa n'ubuhanuzi kuko bitabaye ibyo bakagombye kuba bari baremeye mesiyasi hano dufite amateka y'uko ibintu byose byahindutse kandi bavuga ko abantu bagaragaye nka pirato atari abantu bo mu mateka ahubwo ma... hani bafitiye amakuru afatika kuko hano hari shusho yatowe igaragarwa mu nzu ya isirayeli aho hari amazina yabo ya tiberius na pontius pilatos kuri iyo shusho y'amateka reka turebe kuri bamwe mu banyamateka takitas umunyamateka womuromani wabayeho ngo ntibivuze ko arengana ekantaro arengana aba kirisitu muri mirongo ine na gatandatu maze aravuga ngo kirisitusi abo izina ryabo rikomokaho barenganijwe mu biganza by'umutegetsi pontius Pilato mu butegetsi bwa tiberia hari byinshi byo muri ibiriya bivugwa neza nk'uko byabaye hari uwitwa suweto niyasi umunyamateka w'ubumuromani wanditse mu ijana na makumyabiri inyuma ya kirisito maze aho aravuga ngo guhera igihe abayuda bakomeje guteza akaduruvayo nk'uko ikorakirisitu barwaga nk'urugaga rw'abayuda nabo bitwaga abayuda akaduruvayo bateje bakitiriye kirisitusi kirodiyusi abakura muri roma talmud ari umuco w’abayuda iravuga ngo ku munsi ubanziriza pasike bafashe Yesu na yesu kirisito niwo wari izingiro mesiya yari izingiro ry'imyizere ya bisirayeri iyo urebyeho ku buturo bwera ko bwagombaga kubakwa buri kantu kose uko kaba ari gato kose ko mu buturo bwera kari icyitegererezo cya kirisito inkuru nziza y'inama y'agakiza yashyirirwaga mu bikorwa mu gitambo cy'umwana w'intama yashushanyaga umwana w'intama wagombaga kuri ibyaha by'abari mu isi iyo ugiye mu buturo bwera hari igikarabiro cyo gukarabiramo aho biyuhagiriraga kubwi ingaruka z'imirimo yabo no kwatura ibyaha byabo yesu kirisitu umucyo w'isi yesu kirisitu umutsima w’ubugingo yesu kirisitu umuhuza yesu kirisitu w'imbabazi buri kintu cyose cyari aho ni amateka meza twasobanure umwanya wo kubirebaho neza n'umurimo w'umutambi mukuru umutambi mukuru yari ahagarariye kirisito byari igishushanyo abaheburari umunani rimwe kabiri dufite umutambi mukuru umeze tyo wicaye iburyo bw'intebe ikomeye cyane mu ijoro ukorera rirahera aho mu ihema ry'ukuri iryo batabambye ahubwo ryabambwe n'umwamiimana ni ibintu bitangaje kuko kirisita atsinjiye ahera haremwe n'intoki hasuraga hahandi iyo yari ishusho y'iby'ukuri cyari icyitegererezo kugira ngo agaragare imbere y'imana ku bwacu yinjiye mu ijoro ubwaho abaheburaye icyenda makumyabiri na kane isezerano rya kera ryose ryari icyitegererezo cy'imirimo ya yesu ubu duhura n'ibibazo isi igiye gushyiraho ko abantu bose bareshyesha ibintu byose ariko bibiriya ivuga ko hariho inzira imwe gusa yagakiza kandi ko ari muri yesu kirisito gusa kandi ko yesu atari umwe wumva ahanu ziba hano ku isi ahubwo yari mesia wahanuwe imana muntu uwagombaga kumanuka akava mu ijoro kugira ngo wishyure ikiguzi cy'ibyaha ku bwagakiza kange nawe kandi dukwiye kumenya aho duhagaze hari ubanuzi buhambaye muri daniyeli bwashyize iki kintu hirya y'igicucu cy'urwikekwe cyane ngo bibe inzozi ku bashaka bose kureba kureka yesu kirisito nka mesiya muri daniyeli igice cya munani hari uruhererekane mu mateka nk'uko twayabonye muri daniyeli kabiri aho twabonye umutwe n'amaboko by'ifeza n'umuringa n'icyuma ariko hano ayo mateka yose agaruka mu buryo bw'inyamaswa kandi bibiri tubwira ko aribo ntidukwiye gukeka kandi tubwira ko igihe ayo mahembe yarari aho haje irindi hembe rifite indi hene ifite ihembe ritoya muri daniel umunani atubwira uwo ari we ihembe ni umwami cyangwa ubwami naho ihembe riri hagati y'amaso ni umwami wa mbere w'ubugiriki siya rinde na Alexandre mukuru ntidukwiye gukeka biritubwire neza icyo ibishushanyo bihagarariye kandi yatubwira ko yegereye kandi ikarwanya iyo ifite amahembe abiri maze ivuna amahembe yayo daniel umunani umunani aravuga ngo isekurume y'ihene igira imbaraga nyinshi cyane imaze gukomera iryo hembe rinini riravunika alexander mukuru yarageze ku iherezo kandi mu mwanya we hagombaga kuza abandi bane bari mu birere byo mu ijoro kandi tuzi ko ubugirishyi bwigabanyijemo ibice bine biratangaje hari abajonorari cumi na babiri babirwaniraga ariko nyuma y'izo ntambara habonetse ibice bine kuri kimwe muri ayo hashamikaho agahembe gato karakura cyane kaba nini ryerekeye kuko siniburasira zuba n'igihugu gifite ubwiza rihinduka hinduka rinini rigera mu ngabo zo mu ijoro ndetse ingabo zimwe n'inyenyeri zimwe ribijugunya hasi rabisiribanga nuko ririkuza ndetse riyirehisha n'umugaba w'ingabo rimukuraho igitambo gihoraho ibitambo aho niko byanditswe ntibyanditswe mu magambo y'umwimerere aho niko byanditswe mu ngeri ya bibiri yitiriwe umwami yakobo ntibyanditse mu mwimerere bihanwa mu butware bwaryo ku bw'igicumuro ibyo ukurira ibijugunya hasi ubuturo bwera bwose bwashinyaga mesiya maze roma iraza ibamba mesia ibi turaza kubitindaho uko tujya mbere nyuma numvu wera yari arimwerekwa ni uko yumva umumarayika avuga nanundi ibyo byerekanwe n'iby'igitambo gihoraho n'igicumuro kinyagisha bizageza ryari ubwo buturo bwera nizo ngabo bidasabangwa ibitambo byakomeje gutangwa ibitambo byakomeje gutangwa byari umuhango imihango yarakomeje wari umurimo wacanaga iyo bawucanaga uwo murimo byasobanuraga igitambo ko kigihari mu ya kirisito n'igicumiro kinyigisha bizageza ryari ubwo ubwo buturo bwera buzageraho bizageza iminsi ibihumbi magana atatu uko buke bukira nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa daniel umunani cumi na gatatu na cumi na kane dufite isaha ya gihanuzi ntabwo tugiye kureba kuri ubwo buhanozi mugoroba iyi minsi ibihumbi magana atatu tuzabirebaho mu wundi mugoroba mu buryo burambuye sinifuza kubijyamo mu buryo burambuye ariko yavugaga ku gihe cyihariye ku isaha ya gihanoze ndifuza kuvuga agace gace gato k'isaha ya jya daniel umunani makumyabiri na gatatu makumyabiri na gatandatu igihe ubwami buzaba bwenda gushira umwami w'umunyamwaga azima imbaraga ze zaba zigikomeye azahaguruka kurwanya umwami w'abami ariko azavunagurika ntawumukozeho aho turahabona ngo umukozeho nanone n’ubuhanuzi buteye ubwoba tugiye kubireba turaza kureba nindo zabo isi kwisimbere yuko Yesu agaruka ibyerekanywe byavuzwe ko bizaba muri iyo minsi uko buzacyaba ukira ni iby'ukuri ariko ujye ubizigama ko ari igihe gishyize kera ntukarambwira ngo bizagize iminsi mirongo itatu uko bukeya ukira ni mu buturo bwera buzabone kwezwa hano hari yereko wa yabonye ariko atashoboye gusobanukirwa nuko arabwirwa ngo witinya ntukwiye kubisobanukirwa bikwiriye ab'igihe kizaza kandi bizakurwaho ikimenyetso ariko sinonaha ariko ibyo tugiye kubirebaho muri iki kigisho tuzabiraho mu kindi cyigisho yakomeje gutekereza ko iryo yerekwa ariko ntiyarisobanukiwe ahari urufatira daniel umunani cumi na karindwi ni ukwansanga undi abimagaze ariko akiza ndatse iyi nyandiko bita sinubamye yari mwerekwa abona byaberaga mu ijoro abibona n'amaso ye umva ye umwana w'umuntu ibyo weretswe ni by'igihe cy'imperuka yerekwa ryari ryerekeye abe igihe kizaza ryerekeye aba igihe cy'imperuka ryari rifite ibintu byinshi byabangamiraga daniyeli kandi daniyeli muri dani igice cya kenda uhereka umurongo wa makumyabiri ugakomeza tuhasanga ubusobanuro bw'igice kiryerekwa iyo ukomeje gusenga umugabo gaburiyeli we numara ariko gaburiyeli maze agaruka aza n'ingoga arambwira ati daniyeli ubunzanywe no kukungura ubwenge bwawe yari agiye kugira ibyo amusobanurira dukeneye kumenya ibyo ari byo reka turebe ibyumweru mirongo irindwi bitegekewe ubwoko bwawe n'umurwa wera icy'umwihariko igizwe n'iminsi ingahe irindwi ubwo ibyumweru mirongo irindwi ubwo ni ibyumweru mirongo irindwi kuba karindwi turaza kubireba neza ibyumweru mirongo irindwi bitegekewe ubwoko bwawe abo ni abayuda n'umurwa wera uwo ni uwuhe ni yarusaremu kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire no gukiranuka gutangirwa impongano haze gukiranuka kwiteka ibyerekanywe n'iby'ahantu wifatanyishwa ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta daniyeli icyenda makumyabiri na kane ni iyerekwa riteye ubwoba iyerekwa ritangaje ibyumweru mirongo irindwi byari bitegekewe uko byigabanyijemo mu gihe cyihariye kandi byose bikazasohora ibyaha bigashira gukiranuka gutangirwa inkongano haze gukiranuka kwiteka ibyo byose ninde ubikora ninde uzana gukiranuka kwiteka ninde ushobora gushyira iherezo ku cyaha ni yesu gusa ubu ni ubuhanuzi bwa Mesiya reka mbabwire abayuda ubu buhanuzi bwarabahangayikishije wumva iyi mivumo iyo kandi muzayisanga no mu itegeko rya tarimodi muri paji magana cyenda mirongo irindwi n'umunani reka tuhasome hari amagufwa n'ibiganza n'amagufwa y'intoki z'umuntu wese ufungura igitabo cya daniyeli kugira ngo arebe igihe cyo muri daniyeli icyenda makumyabiri na kane makumyabiri na karindwi kandi ibitekerezo bye bizasibangane ku ishusho by'isi byiteka aba bantu bari bari mu bucuruzi ese wabyemera ufite kuba ikintu cyangwa se icy'abanyamerika bavuga ngo hari icyo waba uzi waba witeguye kwakira uwo muvumo kuko niba ugiye kubara daniyeli icyenda makumyabiri na kane kugeza kuri makumyabiri na kane ubwo muvumo mu buryo bw'amagambo wabo uzaguhama ariko kakangira icyo mbabwira nkore ruruta cyane uwo muvumo ntabwo bafite iyo muvumo kandi nzi impamvu bashyizemo umuvumo ni uko uwo muvumo iyo utaba aho hari umuntu washoboraga kubara ubwo buhanuzi akamenya neza uwo bagomba gukorera uwo ari we reka turebe gutandukana bitegekewe byakuwe mu byumweru mirongo irindwi ni umugabane munini w'ubuhanuzi ubw'abayuda reka tubirebeho buhanuzi umunsi ungana n'umwaka ubwo icyumweru ni iminsi irindwi kandi umunsi ungana n'umwaka nushingiye kuri iryo tegeko rero ubwo icyumweru ni imyaka irindwi ese si ndabivuga ko ubwange oya ahubwo ni bibiliya ibivuga aze cyere gatandatu umunsi wose nawe n'umwaka biravugwa mu buryo bwa gihanuzi cyangwa se tumwe mu kubara cumi na kane itatu kane nk'uko iminsi ingana mwatatanyijemo icyo gihugu uko ari mirongo ine umunsi uzahwana n'umwaka igihe cy’ibyo kiri mu kurya reka dukoreshe iryo hame ry'uko umunsi ungana n'umwaka maze tubare ibyumweru mirongo irindwi turebe aho tugera byumwere mirongo irindwi bitegekewe ubwoko bwawe iby’umweru mirongo irindwi ni bo ari iminsi irindwi ubwo ni iminsi ingahe magana na mirongo icyenda kandi ubwo iyo minsi magana na mirongo icyenda ubwo irangana n'imyaka magana na mirongo icyenda mu buhanuzi yagombaga gukurwaho igakurwa hewe hewe biragaragara ko ari ku minsi ibihumbi bibiri na magana atatu ya gihanuzi yavugwaga ubwo biratuzana ku myaka ibihumbi na magana atatu gukuramo imyaka magana mirongo icyenda yakuweho y'abayuda nicyo ibyo bisobanuye reka turebe imbere uko bimeze ubuturo bwera bwagombaga kwezwa ku iherezo ry'icyo gihe ngiye kuvuga gusa kuri icyo gice cy’ubuhanuzi gusa cy'ibyumweru mirongo irindwi kugira ngo tumenye nicyo byari bisobanuye kumenya ubuhanuzi bwatangiye ryari ryarese si byo none iyi myaka mirongo itatu yatangiye ryari Ni ryari yatangiye twebwe dutangira ryari kubara ibyumweru mirongo irindwi n'ibanga ry'abarabiki rivuga ko rutemera kubyiga daniyeli ikenda makumyabiri na kane haraduye igisubizo hari umuvumoko uriho urisoma biratangaje kubona barabi barashoboraga gushyira umuvumo ku gice cya daniyeli yabyo bishoborera uyu mugoroba byashoboka bijya bijisha bamwe ni uku bimenya ubyitegereze kuko uhereye igihe bazategekera kubaka iyerusaremo kugeza ryari kuri mesiya guhera igihe bazategekera gusana no kubaka iyerusaremo twibuke ko daniyeli yari ari mu bunyage yari isaremo yari yarasenywe maze abwirwa ibyumweru mirongo irindwi ubwo turatangira kuba ryari guhera igihe bazategekera kubaka uhereye igihe bazategekera kubaka i rusaremo bayisana kugeza kuri Mesiya umutware hazabaho ibyumweru mirongo irindwi yahawe tubona na miriyoni icyenda makumyabiri na gatanu yahawe ubuhanuzi bwereke mesia bubwira daniel neza igihe mesia yagombaga kuzira mwarimuzi ko mubizi muri bibiliya mwarimuzi reka tubirebe ibyumweru birindwi iminsi mirongo ine n'icyenda ubwo bikangana n'imyaka mirongo ine n'icyenda ibyumweru mirongo itandatu na bibiri iminsi magana ane na mirongo itatu n'ine ubwo n’imyaka imyaka magana atatu n'ine ibyo biratugeze itegeko ryo kubaka Yerusalemu no kuyisana maze habeho ibyumweru birindwi ingoro isanwe noneho hakurikireho Mesiya umutware none icyo dukeneye ni iki dukeneye itariki ahangaha kandi twayibona ese si byo dukeneye itariki arita zerusi umwami w'ubuperusi w'ubuperesi yategetse kuba kwa mu mwaka wa magana ane na mirongo itanu na karindwi imbere ya kirisito iryo tegeko ryari ribohoye ku mugaragaro abayuda hariho itegeko rya sirisi ryari ryarabanje ryarebaga gusa ingoro ariko iri tegeko rya rutazerusi ryo muri magana ane na mirongo itanu na karindwi imbere ya kirisito ryarebaga ku gusana yirusaremo ngo tugende ubwo tubonye itariki ubwo magana mirongo itanu na karindwi kongeraho magana na mirongo inani na gatatu ubwo kongeraho magana mirongo ine na gatatu biratugeza ku mwaka wa makumyabiri na karindwi nyuma ya kirisito none habayeho icyo muri makumyabiri na karindwi nyuma ya kirisito iby'umweru mirongo itandatu n'icyenda cyangwa se imyaka magana mirongo inani na umunsi mu gihe ungana n'umwaka tubyibuke umunsi ungana n'umwaka reka tubirebe atazerusi umwami w’abami wa bami umutambyi umwanditsi w’amategeko y'imana nyirijuru nageze itegeko abantu bisi bose abashaka ubwabo kugera sare mu ngo umujyane iryo ni itegeko kandi ngewe atazerusi ntegetse abanyabintu bange bo hakurya y'uruzi bose yuko icyo ezira umutambyi mukuru w'amategeko nyirijuru azababwira cyose mukwiye kuzagikorana umwete ezira ezil akanyamakumyabiri na rimwe amazina y'ubucurabwenge yagaragaje ko icyo gihe cyari muri magana mirongo itanu na karindwi birenze igicucu cy'ibyakekwa ubuhanuzi bwuzuye ni imyaka ibihumbi bibiri na magana atatu ni uko bimenya ibyitegereza iyo kuhereye igihe bazategekera kubaka yosalemu bayisana kugeza kuri Mesiya umutware hazabaho ibyumweru birindwi maze habeho ibindi by'umweru mirongo itandatu na bibiri ubwo karindwi kongeraho mirongo itandatu na kabiri ni kangahe ni ibyumweru mirongo itandatu n'icyenda kandi ubwanduza ibwose bwari baga ibyumweru bingahe mirongo irindwi ubwo harabura icyumweru kimwe kandi ubwanduza buravuga ngo Mesiya bisobanura uwasizwe azaza nyuma y'ibyumweru mirongo itandatu n'icyenda byageze muhe mwaka namwibuka muri makumyabiri na karindwi nyuma ya kirisito ubwo itegeko ryatanzwe muri magana na mirongo itanu na karindwi kongera aho karindwi ubwo ni iminsi magana na mirongo inani n'ibiri ugusanwa ni ryo ryari itegeko ryihari ryatanzwe ryagejeje kuri mesia none icyo yari afite imyaka ingahe ubwo hatangiraga umurimo wa mesia yari afite imyaka mirongo itatu none ku kiri kuri makumyabiri na karindwi nyuma ya kirisitu aho hari ikibazo mirongo itatu na makumyabiri ntabwo bihura nureba mu nkoranyamagambo iyo ari yo yose yewe n'inkoranyamagambo y'abana murasanga ko igihe cyacu cyarahinduwe kandi icyo gihe kimuwe kingana n'imyaka ine ntibabara zeru aho niho yose yarafite imyaka mirongo itatu mu mwaka wa makumyabiri na karindwi nyuma ya kirisito ijambo mpesiye ari sobanu rwasizwe kandi yesu yabatijwe igihe yabatizwaga ni umwuka wa cumi n'itanu wo ya ishari Tiberiyo ni amagambo byanditswe abantu bose babatijwe na yesu amaze kubatizwa agisenga ijuru rirakinguka ruka gatatu umurongo wa makumyabiri na rimwe uwo mwaka wa Tiberiyo wari muri makumyabiri na kane inyuma ya kirisitu aho hari ba mesiyaba bangahe umwe gusa umwe gusa niwe washoje buri gace kose k'ubuhanuzi mu mwaka cumi na gatanu y'u ya y'iza Tiberiyo byari muri makumyabiri na karindwi nyuma ya kirisitu Yesu yasigishijwe umwuka wera muri uwo mwaka noneho wakwibaza impamvu tarimoti y'abarabi ivuga ngo havumwe umuntu wese uzabara ibyumweru mirongo irindwi ni ukubere ko ubuyuda bwari bugeze ku iherezo ryabwo iyo ibimera ibyo daniel yavuze ubuyuda bwari kugerwaho n'iherezo umwuka wari aramanuka afite ishusho y'umubiri usa n'inuma ijwi rivuga mu jure riti ni wowe mwana wanjye nkunda kwishimira reka turebe uko bivugwa muri marigori rimwe cumi na gatanu yesu yarasizwe kandi byari mu mwaka wa makumyabiri na kane nyuma ya kirisito maze aravuga ngo igihe kirasohoye ubwami bw'imana buri hafi ni uko mwihane mwemere ubutumwa bwiza rimwe claude ibiyobyasoye byari ibyo byasohoye byari yohana rimwe makumyabiri n'icyenda ngo ube umwana w’Imana mwana ukore ibyaha by'abari mu isi uwasizwe mesia ese yari ari aho ni ntiryaye suwe na zaretty w'imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga ibyo byabaye ku mubatizo we ibyo byasohoreye kuri mesi aba agomba gukuraho ibyaha by'abari mu isi wari warahanuwe neza muri bibiliya n'igihe cyari cyarasohoye abagaratiyo kane kane mu gihe gikwiriye gisohoye imana yohereje umwana wayo mu kihe gihe gikwiriye hari ubuhanuzi bwagombaga gusohora kandi ni yesu wabwujuje wenyine nta wundi kandi ngiye kubibereka neza nta wundi si shiva si broma si vishima si buda si muhammad nta wundi yesu wenyine ni wabushoje nta wundi hariho mesiya umwe wo muri bibiliya kuko ari ntawe ujya kwa data nta mujyanye binabyigishe mu budage ndabivuga maze umuntu umwe arahaguruka arambwira ngo ubwo ni ubwibone ni gute nta muntu wajya kwa adatatanyuze muri christo Yesu ubwo ni ubwibone nanitse abandi bite maze ndamubwira ngo yego n'ibyo uvuze ni ukuri bimeze nk'ubwibone kuvuga ko nta wundi byashoboka keretse kunyura muri umwe ariko niba umuntu yaza aho ndi akambwira ndamutse n'icaranye n'umukobwa wanjye maze akambwira ngo mbese uri mubyeyi w'uwo mwana maze nkavuga ngo yego ndise w'uyu mwana maze akambwira ngo muri isi igizwe na miliyari z'abantu b'abagabo uravuze ngo uri se ubwo ni ubwibone nibyo byashobora kwitwa ubwibone ariko kwa bari ukure si byo umukobwa wanjye ashobora kuvuga umubyeyi w'umugabo ari amahitamo ariko umubyeyi w'umugore akaba ari we keretse tugiye impaka kuri icyo kintu ariko kuri kuraha icyo nifuza kuvuga ni uko niba ari mesiya kandi niba yesu ari immanuel kandi niba yesu ari we yeshuwa yave umukiza nta wundi wujuje ibyo ese si byo kandi niba ari umuremyi nta wundi waremye ese si byo none nkwiriye kwemera ibihimbano cyangwa se nkwiriye guhitamo se ndamutse narambiwe gupfukamira undi uwo ari wese bafite amakuru atangaje mu gihugu cyanjye muri afurika epfo bari kuzana amategeko mashya n'amabwiriza mashya kandi azengurutswe ku isi yose isi yose izayabona kandi mashuri yacu mu myigishirize tugira ibyitwa karikiramu bibiri na gatanu bisobanurwa ko mu gihe kizaza abana bacu bazigishwa mu myizerere yose maze bavuga amasengesho y'amadini yose kandi bamenye ibigirwamana byo mu madini yose ibyo bifite ikibazo vuba sinzi wenda hazabaho iyi shusho kandi nazavuga ngo mumbabarire Mumbabarire sinzabigenderamo mu gihe gikwiriye gisohoye imana yohereje umwana wayo abagari ati ya kane kane none byagenze bite mu cyumweru cya mirongo irindwi mwaba muzi ko hari abantu bo hari inzira nyinshi zisobanurwamo ubuhanuzi, bamwe bafata iby'imwe mirongo irindwi maze bakabijugunya ahazaza bikarenga igihe nyacyo maze bakavuga ko bihura na anti wongera witegereza iby'umwihariko mirongo irindwi bitegekewe abayuda kugira ngo ibyaha bicibwe hazi gukiranuka kwiteka ibyo byose byerekezaga kuri mesiya byose byerekezaga kuri mesiya azakurwaho ariko si sikubwe ibyo bisobanuye iki azakurwaho ariko si sikubwe bisobanuye iki bisobanuye ko azapfa ariko ntabwo azapfa bwe ni ku bwande ni ku bwacu birimo birasobanuka biratangaje cyane maze abantu b'umutware uzaza bazarimbure umurwa turahabona kayasime kayasime yuzuye haravuga imbaraga ebyiri zihanganye mesi y'umutware n'undi uzaza akarimbura umurwa uwo ninde yari roma Roma yaraje irimbura umurwa muri mirongo irindwi nyuma ya kirisitu ni Mesiya azakorwaho ariko si sikubwe kandi abantu b'umutwari bazaza bazarimbura umurwa w'ubuturo bwera uwo uherezo rye rizaba rimeze nk'utembangwa n'umwuzure w'amazi intambara n'ibyago bizarinda bigeza interuka daniel cyenda makumyabiri na gatandatu azasezerana na benshi isezerano rishya rimare kimwe kimwe uyu mesia undi mutware mesia uko ari ko kayasima ikora mesia azasezerana benshi isezerano rimara icyumweru kimwe n'ikigera hagati azabuzanya ibitambo ibitambon'amaturu yatangaje we ni bwo tuyashoboraga gukuraho ibitambo n'amaturo ni uko we yahindutse igitambo ubwo tuzaba tugeze mu mwaka wa mirongo irindwi tutimutegereze kuri ibi by'umwihariko mirongo irindwi bizageza kuri mesiya ntibishobora gushyirwa ahazaza kuko hagati muri icyo cyumweru ariko si ubundi hagati mu cyumweru ubwo ni muri kangahe ubwo yesu yakoze umurimo we ryari amaze gusigwa mu myaka itatu n'igice hagati mu cyumweru azakurwaho ariko si kubwe ahubwo ni ku kubwawe nanjye maze azashyira iherezo ku gutamba ibitambo kuko yari umwana w'intama w'imana ukuriye ibyaha by'abari mu isi ese si byo ni we wenyine ushoboraga kuzuza ubuhanuzi none birakwiye ko mushyirazaza cyangwa uko buhura na kirisito bukwiye guhura n'igihe cya kirisitu azabuzanya ibitambo n'amaturu hari icyumweru kimwe cya gihanuzi cyangwa imyaka irindwi n'iyandi magambo usigaye mu buhanuzi none ni igice cya karindwi ni kangahe ni gatatu n'igice kugeza muri makumyabiri na karindwi biratugeza muri mirongo itatu na rimwe ubwo dufite makumyabiri na karindwi gatatu n'igice n'ibitambo by'abayuda ibyo ingori yakoreshaga byageze ku iherezo mesia yaba yarakuweho ariko si bwe ibyo ni ibyabaye ubuhanuzi bwa kera burerekeza kuri yesu nta wundi bwerekezaho si nk'uko abayobozi benshi b'amadini yo mu isi uyu munsi wabivuga icyumweru cya mirongo irindwi mirongo itatu na rimwe yesu yarapfuye ariko haracyari igiti imyaka itatu n'igice isigaye kugira ngo ibyumwiharuguru ngwibyaba bayuda byuzure none ibyagenze bite muri mirongo itatu na kane nyuma ya kirisitu reka nyiri ibyo mbabwira yasuya bwiyaba bayuda anabigishwa ngo mugende mubanze abana bazimiye bande ba israeli mugende mubanze abana bazimiye ba israeli ntabwo yewe no ku rupfu rwe yaravuze ngo mugende mubanze mu bana bazimiye ba israeli maze bahereye mu bayuda ariko muri mirongo itatu na kane nyuma ya kirisitu hari icyabaye hari ikintu cyabaye bateye amabuye sitetefano bateye amabuye sitetefano maze abakirisitu baratatana none undi wabarenganyaga undi wabohererezwaga ni paul nyuma paul yabonyerekwa maze agirwa intumwa kuri bande ku banyamahanga petero we yahawe iyerekwa by’umwenda wari wuzuye ibya byondo ariko bitanduye maze yoherezwa kuri koroneri y'umunyamahanga maze asanga koroneli iramubwira ngo imana yanyeretse ko nk'iyerekwa ko ntakwiriye kugira uwo nita ko yanduye cyangwa adatunganya yaramubwiye ngo ntibyemewe ko ababido bifatanya n'abanyamahanga ariko imana yanyeretse ko nkwiye kuza muri mirongo itatu na kane nyuma ya kirisitu sitefani yateye amabuye byari ikimenyetso cy'uko ubutumwa ku bayuda burangiye maze ubutumwa bukajya ku banyamahanga bigishaga kirisitu wazutse si ibyo nsi bitangaje kandi buri mu yuda wese washakaga kuba umwe nabo bo yifatanyaga na ariko yagombaga kwemera yesu kirisitu nk'umukiza we bwite maze ubu kirisite ububaho kandi iyo uri muri kirisite ubwo uba uri umwana wa aburahamu uko niko byagenze kirisite yarabambwe igihe gisohoye dushingiye ku buhanuzi neza nk'uko ubuhanuzi bwari bwarabivuze maze mu cyumweru hagati yarabambwe kandi n'ubu imbabazi ziracyariho kugeza aho uretse kwanga kirisite ubwe ahubwo no kurwanya n'abamukurikiye dushingiye ku buhanzi bwa daniyeli isezerano ry'imana ku bayuda ryagombaga kurangira muri mirongo itatu na kane nyuma ya ku bwibyo bagombaga kuba umukobwa umwe barabwirije ariko baranzwe ku irembo ry'intama aho niho bamuzanye aho niho babambye umukiza bamushakaga nk'umwami w'abami wabo ariko bamushakiraga gusenya ingoma y'abaromani ariko uwo yari yaraje gusenya ibyaha byabo ariko ni yabigishije wigishije mu gutambuka ndabahagatira ariko ntibamenye ko ari wabakijije hose ya cumi na rimwe gatatu nabi imigozi nk'umuntu mbakuruza imirunga y'urukundo mbashyira ibyo kurya imbere efuli we ntabasha ne kukureka nawe se yari we naguhana yose Yerusalemu yose ni kangahe nshaka kukubundikira nkuko inkoko ibundikira imishwi y'ayo mababa ryayo ariko ntimuhondere dore inzu yawe uyisigiwe ari umusaka igihe bangaga ubutumwa bwiza bari bageze ku iherezo ryabo nk'uko yegereye rusange maze abona umurwa arawuririra ararira yewe uyu munsi wari uzi icyaguhesha amahoro ariko dore bihishwe amaso yawe kuki kubwo kunangira imitima yabo uko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro bazakugota bazakurinda cyane impande zose bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe kandi ntibazagusigire urugero rigeretse ku rindi rubuga cumi n'icyenda isi ibyo byarasohoye yego dore inzu yawe uyisigiwe ari umusaka ubwo butumwa bwiza bwari buhawe abanyamahanga none kuyisigirwa ari umusaka bisobanura iki bisobanuye ko hari icyasigaye cyangwa hari umucyo nta na kimwe nta na kimwe nta na kimwe mu cyumweru hagati christian messia zabuzanye ibitambo n'amaturu ayo masomo aratubwira ko Mesiya yagombaga kubambwa kuri cumi n'enye z'ukwezi kwa kwa mbere kw’abayuda mu mwaka wa mirongo itatu na rimwe nyuma ya christian kandi buri kimwe cyose cyari cyarahanuwe cyasohojwe na christian bibiriya muri ma tarawel cumi na gatanu mirongo itatu n'umunani iratubwira ngo umwenda ukingiriza ahera cyane h'urusengero utabukamo kabira uhera hejuru kugeza hasi si uguhera hasi kugera hejuru ni uguhera hejuru ukageza hasi wari u imana niyo yawutandukanyije igihe umwenda watabukagamo ahera cyane harakinguwe bisobanura ko buri muyuda wese yashoboraga kureba ahera cyane kandi akabaho kubera iki kuko uburyo bwo gutamba ibitambo bwagombaga kugira iherezo tekereza kuri iki yesu yujuje uburyo bwo gutamba ibitambo ese si byo kuko kubw'igitambo kimwe cyari gihagije igitambo kimwe tuyagenda bita ndamutse nubatse indi ngoro ntomaze ngo atangira kongera gutamba nanone none nakwita ku icyo indamutse mbikoze byaba bisobanuye ko kirisita atapfuye ahubwo ko atujuje byose kandi niba bashaka kubaka ingoro mubare ko babikora ariko ntibazaba nzabatutse ku mana turi kumwe cyangwa turi kumwe umwenda w'urusengero watabutsemo kabiri uhereye hejuru ukageza hasi umwenda ukingiriza ahera cyane urusengero utabukamo kabiri utangira hejuru ugeze hasi mato ya makumyabiri na karindwi mirongo itatu na rimwe dushingiye ku bantu bwa daniyeli isano ry'imana ku bayuda ryagombaga kurangira muri mirongo itatu na kane nyuma ya kirisitu bikaba ahereza iby'umwihariko mirongo irindwi ubwo rero nukwiye kujugunya iby'umwihariko mirongo irindwi mu gihe kizaza kuko uburyo bwo gutamba ibitambo bwarangijwe na isi ubwe byuzura mu gihe cyashize muri mirongo itatu na kane nyuma ya christ guterwa mu buyiko bwa stefan abayobozi banze ubutumwa bwiza maze buhabwa abanyamahanga ya gatatu makumyabiri n'icyenda ubwo muri aba christ muri urubyaro rwa burahamwe muri n'abaragwa nk'uko byasezeranywe mu yandi magambo buri muntu wese wemera yesu kirisitu ni urubyaro rwa burahamwe kuko paul yaravuze ngo urubyaro ruri mu buryo bumwe bisobanura yesu kirisitu sonde ari wese kuko gukebwa cyangwa kudakebwa ntacyo bivuze igifite icyo kivuze ni ukuba icyari gishya amahoro n'ubuntu bibe ku bakurikira iyo nzira yewe na b’Imana abo ni bande ibande ni abemera kirisito nkunda abayuda kandi mfite inshuti nyinshi z'abayuda kandi ndabasengera n'umutima wanjye kugira ngo bakire ubutumwa bwiza kandi ndabizi ko hari hano hari abayuda benshi muri uyu mugoroba sindi guhatiriza abayuda uyu mugoroba ndikuvuga ku buhanuzi ubuhanuzi bwerekeza kuri yesu kandi arambwira ati bizagize iminsi bibiri na magana atatu ko buke bukiranye mu buturo bwera bubone kwezwa hari byinshi kuri ubu buhanuzi byinshi kuri bwo kwezwa ko ubuturo bwera ni pasika y'abayuda kandi tuzabirebaho wari umunsi w'urubanza washushanyaga iki umunsi w'urubanza wo kumeruka imeruka y'isi ubuhanuzi buzarangiza iminsi mirongo gatatu buzageza ku mperuka turabizi neza ko iyi si yacu yacirira urubanza mbere yo kurimburwa n'umuzure kandi abantu bose batari mu nkuge bararimbutse kandi ni cyo kimwe ko murandura mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho kandi ari aribyo bimpamya yohana gatanu gatatu n'icyenda muri yesu dufite ubugingo muri yesu twaracunguwe muri yesu niho tujya mu bwami bwe si mu wundi uwo ari wese kandi niba dusobanukirwa n'ubwubuhanozi ntituzakangwa n'ibigiye kuzaba ku isi kandi ifuza kuburira abantu bose bo muri iki gihugu n'ibihugu byose by'isi y'uko iherezo riri bugufi mukorere w'iteka nta n'umwe uzabura mwakoze kuza